umugore ari kumugera ibere he muki so yari kumugera ibere uzumva iyo nanga ntabwo ushaka kugira ngo mbe umuyobozi utari nka Martin Luther King utari nka Nelson Mandela utari nka Patrice Lumumba nihagire kibakanga kandi ubwo ni ntabimwe ariko tugomba kuyirwanira kuko n'igikopo kiba kimwe mu tournament itime imwe n'ikijana na ibyo simbyanze iyo ni competition nge ndabibona nawe ufite vision yo kuba waba umuyobozi urenze uri uyu munsi cyane rwose which is okay very okay ariko mubijanye na service delivery bese gukora ukorera abantu kuvugira abantu niki cyugayiriryo uvanye uko je ntacyo mugaya ahubwo niki cyo cyo murusha nzi ntacyo mugaya pe uri mugabo wingabo umusore uvuzumbwa ngo ndu umusore wisamaza rutarya imitura nk'utagiri wabo ngo ndinga bishimbere y'izindi ndiye ngasibo ntabwo ari kuvuga ngo niho ngabo wenyine ahubwo bawere ku mwami ngo warwana kurusha abandi rwabugina rwanyonga bagiye kurwana bagiye gutanguranwa umushi abashinabo muri Kongo ariko igihe rwabugiri kandi ari umwami akomeye nkuko abo ngabo bakomeye yagiye guhatakinga umushi umushi n'umugore we bamukubita umunigo aho rwanyonga yaziye umwana w'umusore yasanze rwabugiri ngo umugore ari kumugera ibere he muki so yari kumugera ibere uzumva iyo nanga urumva so rwabugiri kuba yari umwami ya ntabwo byamuhinduye kuvuga ngo harundi wamurusha gufora so bariya nubwo ari bakuru bacu ntabwo cyerekana ngo ntabwo twabarusha kugira gute gukora ibi byo bimwe byo batashobora so none ni tuvuga gutyo none uru rubyiruko rwacu turi gushira mu mashuri turukunza turi gushakira imirimo nuko tubabwire ngo mwe mugumi yo muzaheri yo ngomba kuva hamwe nkaja handi nuri yamwona urubyiruko akava hasi akajaho narindi tugaherekanya wa musaza azaritaringa nanje nkazamukurikira ari byo kuvuga ngo ngunga iki hoya uyu mukino nuwa twese nta ngoma y'indagwa yibaho nakaringa icyayibayeho urakiza so nshaka kumenyesha abantu mwese ngo ushaka kuyiyumva mu buyobozi azahagamarare abusaba abaturage atagize isoni zo kwitinya ikindi Dawidi yari hariya ari mu kigunda ajana ibyo kurya aba bene bakuru be bari kurwana ku rugamba agize asanga abantu batitiye bakuru be bamurusha imyaka 10 bapapaje ngo kiri ngo ari kuko ndi kurya mwahiye ngo reba kiri akigabo hakurya hariya kwe ngo uriya utarakebwe uriya n'uri kubakanga ngo ariko ho nta uri kureba riya kanyama ngo wona ukura bari acumurire mereye ibyo ni bikangisho nyine byo biba biriho kandi njewe nibwo mwumva ngo njye bikangisho simbiziramo kastamba namenye icyo nshaka therefore abo bagori ati tugiye kuzabatsinda kandi tukomeze mu rugamba kandi gori ati wa mbere ni bibazo byacu gori ati wa mbere ni gihe umugore n'umugabo badafite inzu yo kuraramo uwo ni Goliyati icya kabiri ni imihanda mibi uwo ni Goliyati icya gatatu ni amashuri atashikisha abana kuko uri mu ishuri ry'umwana wawe atashika abaga ari guherekeza abandi mbe ni iki kigiye kurenzaho ko numva ari abandi bose baba barimo kuvuga umva iki nakubwiye ngo ni ukuvuga iyo ntatera induru kibye iki baravuye i Kigali harundi MP wamurwanyeho nangwa LC nangwa atari abacuruzi nagiye nkishakira atere nduru y'ubuyobozi bwanje bwa chamane rusi 5 du nkayivuza ikaja kuri kava kuri Toyota ikaja kuri General Muhozi kava kuri General Muhozi ikaja kwa president kava kwa president wa Uganda ikaja ku president wa Rwanda iyo nduru niyo nzanye ngo aho bazaba bamwe badashaka kuvuga njere nyitere bamenye ngo nibyo urabona uri ya general bamuryamiye uko twateye induru abantu bari bari bazanye n'igisho ngo wenda katuvuge ngo benda kumukeba tumubera
akagaca kabakenda kurya inkoko abantu batera induru agaca kakiruka inkoko katageze gati katayijanye hari inkoko ziri kupfa hari inkoko ziri kujwana n'ubuca mu burwayi inkoko ziri kujanwa n'ubucwa bwo kutiga inkoko ziri kujana n'ubuca bwo kutagira imirimo inkoko ziri kujanwa n'ubuca n'ibindi byinshi ubwo rero iyo nduru yo ndimo kuzana ngo dutere niyo kugira ngo hari kagaca kacikwa inkoko igasigara umwana gakura umusore gakura imirimo ikaboneka inubwo itaboneka yose ariko niba twari dufite imirimo itanu twongeraho indi mirimo icumi niba hari mu shuri harimo abigisha cumi hakabonekamo abandi makumyabiri kuko buri munsi turabyara yeme buri munsi turabyara ariko ubwo tubyara amashuri akaguma ari yayandi abigisha ntiyongeyeho undi niba se n'amarwariro ntiyongeyeho igisenge na kimwe so iyo nduru turayikeneye kandi uzi kuyitera ninje nta wundi wakubita induru iri kumvikana umuntu wakubita induru imbere ya president akayumva none ugatekereza ngo njewe induru niyo nzanye kuko nta nzanye sente usente zibaga mu Bank of Uganda ariko ngomba gutera induru aho ziri zikagira zite zikahava nangwe za mbere zo muzarya n'izo mu campaign kuko hari abazi abaragendaga bakamara gutorwa bakigendera bakaryamiyo bakaza bari kutunyuramo bari kutugurira ka waragi n'utundi tuntu isende bakazibika bene igihe cyo gutora bakazazizana zaragwiriye bakongera bakazibamishageramo mukongera mukabatora bakongera bakabura wowe ntabe zuzata sasa kagaca kakaza kakajana ibintu byose ugashaka ko gutera indura akagira ate akabura so njewe nje gutera induru kugira ngo ibitaraboneka muri gisoro bigire bite biboneke kandi induru nziza ugomba kuyiterera mu parliament kuko niho nimwe impaka zigirwa parliament nimwe impaka zigirwa na president na wabagazi uyo ikintu tesho cye cyashaka ngo gicemo ntahanda gicishaga mu parliament so abayobozi bariyo mbese kari rimwe na rimwe njambona bavuga nuko hari bari benshi parliament kabiri ntoya rero naho niho ibibazo bibereye naho babereye benshi noneho utavugaga noneho uraburira mu shamba umere nk'agati kaburiye mu shamba bakabaye bake wenda wakavuze ngo urabona ka chance uvuge ariko kuko bamwari udashaka kuvuga bakaguhata wenda ha bakavuga ngo uhuri kubivuga hiki ariko ubwo babaye agatare ubaye MP ukagenda ukicana mu ntebe ugashaka aho nyuze ijambo rikabura speaker nta kubone uzamara igisanja cyose nta tuvugiye abantu bagutoye kandi kuvuga no gushaka ise ibi byo mu bantu basigaye baraza bakavuga ngo bari kutuzanira isende umuntu w'umutware ntabwo ari utanga isende zo kumushahara gwe yina uzura zitanga umuntu w'umutware n'ukoresha umushahara gwe gushaka isende zo kuza gufasha abaki abataka kandi sente nyinshi zikubishijemo umushahara gwe inshuro nyinshi so umuntu naza gusengerera ku mushahara gwe yabonye azaba kugiriye neza ariko nkanje uko nsayiningiraga abana bakabona scholarship uwo nsayininze akabona tenda wongeza akagira ati uwo mbamuhaye ibintu binini bisumba ibyo by'umushahara therefore njewe ninzajiriya nzareba ngo umushahara wanje mukoresheje kuva ahantu nje aha n'ahandi n'ahandi ariko iyo ngiye nkavanayo ikibumburi cyo kwagura irwariro ikibumburi cyo kongera ku birasi ikibumburi cyo gukingura umuhanda runaka ikibumburi none nka hariya twamaze kumenya ko urutindo rwa kanyamateke rwashaje dufata isene tuzishyira mu bajeti icyambabaje nuko igihe twari tumaze kubonaho phase ya mbere y'izo sente haje abantu bakarutwika kandi tugitegereje n'izindi fezi kugira ngo zimanze zigwire tubone kuzikoresha umurimo gute ugaragara kuko isenizaga mu kota ibicibice ariko ibyo katuveyo nagaciyemo so njewe ntabwo nshaka kugira ngo mbe umuyobozi utari nka Martin Luther King utari nka Nelson Mandela utari nka Patrice Lumumba abayobozi nkabo ntabwo baramye bapfuye vuba nanje ubwanje sinzi ko nzisazira nanje sinzi ko nzisazira kuko hanini iyo urimo kuvuga ibintu by'abaturage bibababaje hari abandi bashaka kukugira gute kukuganza ndetse waba ngombwa ukabizira none si nk'ubu rwose nkumvuze ngo umuntu ushoye
imari niwe muntu utanze akazi mutware onare bakwizera afite hoteli 3 iri ya muntuzo yera muri bo kimbi nubu nabonye ari kuvuga ku parliament ari kuvuga bya police na umuntu utarabona ku furwa afite umuzindaro byabo ndo kuja baraza bakavugira inyuma ya parliament nangwa kuza kuri ya radio yacu bavaga bari kuturimanganya habaga akazi ndaro aho ngaho imbere mu parliament niba tutakakubonyeho uri kukavugiraho mu nda y'igisenge cya parliament y'urukiko wabone mu rukiko chairman ni speaker hari ya mu gutesha mu mwanya wo kuvugira mu rukiko chairman akinza urukiko ngo dutahe ugatangira kugenda rutonganira mu nzira ngo manya nje nenda kubivuga ngo ni kutabivuze nanga ngo bavugire haba bavugiraga byabaye bite so icyo narenda kuvuga nti uriya onare bafite edi kwizera wagahunga afite yes afita amazu yama hotel kimenyesha kugashara ke uri gukora muri yo hotel ari kuryaho kuko yubatse inzu ashiramo ibitanda abazungu bazaga kuraramo then muzungu ntayaza kuraramo nta mukozi wo kumusasira kumugaburira gukondora nibiki nibiki niba harimo abakozi 10 uwo mugabo ni umugabo kuko yashoye umushahara gwe aho yawushoye muri gisoro bene wacu bari kuryaho nabandi bavuye n'ahandi hanze aho bari gukora riya yes urumva ndetse ndikavuge n'uyu mutware wacu speaker mbe afite ishuri hano riyo kori speaker amose hakizimana ubwo aba speaker ndetse hari ni yifuze kuja mu parliament huko ndi kubyifuza ntibyacamo kandi nabonye rwose asa nkurenda kumfasha tu ankerekeze nzamufatira intebe na wazaza nkurikiye eh ariko ibyo nagaciyemo speaker umushahara gwe n'ubushoramari bwe bwose yabushize muri rashuri hari umubyeyi wajayo adafite fizi akamubabarira nkuko nanje sheki yambabari kwiga mu kabindi nabandi bari kwigarika nabwo umbabare ndetse harimo nabigisha bari gushashurwa nuko rero ndangiza kambibutse ingingo nkuru z'ibyo nahoze mvugamo icyambere navuze ngo umutware umuyobozi mwiza nureba imbere ndetse akareba agakingura ikatene akareba kure yaho abandi bamwe badashobora kureba akahifuriza abamuyoboye abayobotse asore akahifuriza abantu bayobora akaba mobilizinga ngo muze tugende kandi akabashyiramo umutima wo gukunda kugenda nkuko batumubarayizinga kuza mu ijuru kuko tuzi ngo mu ijuru ni heza kuruta ku isi icya kabiri niba uri umuyobozi bicyo kureberaho kandi uheshe umugisha abatashoboye gushaka gasente nkawe nango batarashoboye kuja kure nkawe kumushara ukora nahandi hubone sente vayushore imari wanyu mu baguhaye akaruru ubahe business ubaha Kenya kuri bate kukwita data buja ntacho bakuryagaho atari waragiye baguriraga mu nzira icya gatatu kandi kingenzi social services zose tuzirebe kibintu bingana iyobokamana turiteza imbere ariko n'ubuzima busanzwe tubuteza imbere tute guharira government amarwariro n'amashuri ngo imana nibyayo aribyo dushyira imbere nkaho imana yo idashoboye kwikorera imana yaturemye ngo dusenge niyo yaduhaye abana ngo tubarere niyo yagize ngo habeho amarwariro kuvurwa therefore igihe kimwe nzumve ngo habayeho fundraising jaririmo chairman yaririmo MP yaririmo Kingi yaririmo Garuga yaririmo iki ngo bari baje kubaka igisenge kimwe kurwari nkuko General Kayihura ariko ndo kumabarayizinga ibya Neonet Ward ngo MP warunaka yahamagaye bagenzi be baje kwagura ishuri nangwa se baje no gukora urutindo runaka
kugira ngo abantu batazamenya ngo fundraising yose ahiva ikagera ibaga yo kubaka makanisa n'amakiriziya gusa nta yindi fundraising yakorwa kandi mbamenyeje ngo ibyo muri gukora by'isengero muzabyiberamo mwenyine n'abayoboke banyu ariko ishuri abayoboke bose bazahuriramo kuko ni bariryo riri ku village nkubwo hari ishuri ryitwa mwumba progressive ni sinya irukubakwa na government ya seed simpamya ko abaporosone bajayo abagaturika bazanga kujayo ndetse hariho n'abadasengaga bayigabo ntabwo abantu badasengaga arabapagani ikintu cyo kamukimenye hari abantu bashazemo kudasenga imana no kudasenga ikigirwamana bibera aho batyo runabo ngabo mubabarira gahe abo nabo bifuza umuti w'umurwariro abana babo bifuza kwiga so niba bata mutagira ngo mwubatse urusengero ntazarujamo ariko umwana we azaja mu shuri ry'uwawe bazahuriramo so nibyo bintu bitatu tugira icyerekezo cyiza kandi tubabazwe n'abantu badutoye tubabazwe n'abantu badutoye tureke kubakoresha nk'inzego ngo tubazamukireho tugaruke tubabwire ngo bari kunuka ngo bafite bari kunuka urwango ngo bafite amaso ntibareba niba batareba kuki bakurebye bakagutura yabaye batarebaga no duha agaciro abantu badutora nabo bazamenya ngo nubwo twabatuye nabwo baratwubaha rero igihe cyiza tuzongera duture ubutaha kandi ubu ngiye kubihindura ingeso kugira ngo mutware uje unyemerera kuri GMTV yawe nze undeka ndumukangura mbaga ngira ibyo nigisha abantu turu mwakoze cyane all right ibe byiza bakurikiranye GMTV online turabasaba ngo mwongere mukuri kuri subscribe mu kuri like na comments zanyu mushiraho mu comment section kindly you share this information just hit on share then uherize mu group C za WhatsApp aho ariho hose mushuti wawe hirya no hino ku isi abashe kubona inkuru nk'izigizi tubaye tubashimiye rero ino mushitsi twaye tubazaniye kugira ngo agire ibyo dutangariza ku muyobozi wanyu wa KISORO DISTRICT nibyo bike by'umubashe kumva ariko nibindi bizaje biza hari nabandi tuzagenda dusura hirya no hino kugira ngo inkuru zose zo muri KISORO zikunde zibagereho ga GMTV ni gitaho abangana tibakanya mugira magara nihagire tibakanya.